Mama, usubize aye, ongera ugisubiremo. Muraje, umva, muraje muse. Umwana ukurikira imfura mu Kinyamurenge bamwita gute? Ese ni ikihajya? Kurombaza, banza uvuge nanjye ndavuga. Impengeri. Ikizirarondo. Ako kantu kankatire. Abakunzi ba Imuhira International, turabiyegereje muri uyu mwanya ngo mwegere muze mubane natwe. Turanabaramutsa cyane. Nk'uko muri kubibona, twaje nyine turi abamama batatu kugira ngo tuganire. Muzi ibyo tuzaba tuganira. Reka dutangire bivuga, banabasuhuza. Ku giti cyanjye, mbifurije umwaka mushya, turacyawurimo, kandi n'abafite ibibazo nabo mukomeze mwihangane, umwaka uracyari muremure, Imana izabatabara. Ni karibu. Murakoze, murakoze cyane. Twongeye kubaheza kaze na karibu ku ma channel yanyu ari nayo yacu. Twari tugize iminsi kabisa twarabaye ba bapotevu, ariko twaje, twagarutse. Rero tukaba tubiyegereje kuri channel ya Indondo TV 1 na Imuhira International. Internationale. International. Tubahaye ikaze rero ngo mwegere. Nk'ibisanzwe, amazina ni Esperance. Shingani, karibu ma. Murakoze cyane. Nitwa Buzizane Yanje, nishimiye kwisanga hano kuri Muhira International ndetse na Indondo TV. Yego, Bazizane muramubona ni musha, ariko mugiye kuzaza mubona kenshi. Ubu niwe mufasha waje kuri Muhira. Reka arabyivugira wenyine. Twaje 2026, turi hano. Yego, ni karibu cyane. Mwifuriza abantu umwaka musha, turacyawurimo, turacyari mu kwa mbere yeme. Yemwe, tubifurije umwaka musha muhire, umwaka mwiza, umwaka w'ibyishimo. Reka kwanza tubanze duheze mpore ubwoko bwacu. Muri kubona ukuntu ubwoko bwacu buhaye bumeze muri iki gihe, tutarinze tubivuga twese turabizi. Twabuze abacu, twabuze abavandimwe, tubura ibyacu, ariko ni ukuri kw'Imana turavuze mu mpore, ibi byose hari igihe bizashigwaho iherezo. Rero yemwe, tubifurije umwaka mwiza, muzagere ku bintu byose mwasengeye igihe kirekire, Imana izabaheze kubigeramo, muzagere ku nzozi zanyu zose. Ibyo mwasengeye ntibyakunda umwaka, guhera ku mwaka wa, hari abafite ibyifuzo basengeye muri Imyaka ishize. Imyaka ishize. 2025. Habe na fo bitarasubizwa. Cyane cyane. Ariko cyane. tubifurije kugira ngo bizasubizwe muri uno mwaka wa 2026. Kandi cyane cyane abantu batarabona urubyaro, ubu tubona natwe turabyaye, dufite abana. Yego, ni ukuri. Abo ngabo Imana igenda ibasure, ibegere kabisa. Yego, rero tugiye gutangira ikiganiro cyacu. Hari uburyo twateguye, kandi hari umuntu wadutegura ibibazo umwe. Twaje nyine dusanga ibibazo Azizani yateguye, ibibazo 10, niba ari na bingahe. Noneho ibyo bibazo biteguye mu gitabo cyitwa Imuhira International n'Icumuco. Murabizi, hano nyine ni iyo topic tugira, n'Indondo nawe yaje muri uwo murongo. Tuwuhagazemo neza. Aho uhagazemo, ntiyoja kure yawo nawe. Twese ni umuco, turibukanya ibintu by'iwacu. Hari ibibazo yateguye, buri muntu azafata ikibazo agisome, abandi bakimusubiza. Nawe niba ufite ikindi gisubizo, uwo gisubiza muri comment nta kibazo, cyangwa aho tucica ugisobanura uko ubibyumva. Kandi tubahaye ikaze nk'uko twari tumaze iminsi tudakora. Muze mukore subscribe, mudukurikirane. Twaje gushaka views no gutanga ibyo dufite. Yego, reka dutangire rero. Bazizana afata ikibazo agisome uko acumva, namara twe tugisobanurira kuko tucumva, hanyuma ubaze kuduheza réponse finale. Twabazaniye content kuko muri kubibona hano hariho Niwe wayizanye. udupapuro, hariho udupapuro. Ngiye kubabaza ibibazo. Tubaza ibigoye cyane Babisubize. mwari. Yewe, Oya, kandi aba ni nibo nkaho bazatwigisha wateguye. ibintu by'iwacu. Ndaje ndebe nimba bazatubaza ibyo bazi. Sawa ngaha. Tugiye kubabaza. Mana we, noneho ni kaya marushanwa twari dufite hano ubushize. Kandi abantu bumvireho, ni ukwiga, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugupfa kubazanya gusa. Abantu bicare bige, mu minsi iri imbere hariho amarushanwa. Yego. Ako Kandi ibintu wumva ni ingirakamaro gashasha. kubimenya. Ukandike ahantu. Yego. Reka dusome. Yego, ikibazo cya kane. Ni ikibazo cya mbere. Ishya kenshi ushuguyeho. Oya, ni itombora, ni ukuvuga nyine twese twatuvanze. Ikibazo kiravuga ngo: Umwana ukurikira imfura mu Kinyamurenge bamwita gute? Namusubize. Aye, ongera ugisubiremo. Muraje, umva, muraje muse. Umwana ukurikira imfura mu Kinyamurenge bamwita gute? Ese ni ikihajya? Kurambaza, banza uvuge nanjye ndavuga. Impege ni Impengeri. Impege. Aye. Wiki. Kana we. Umugore ungana Ngaho gisubiremo twumve. Umwana ukurikira imfura mu Kinyamurenge hari izina baza bamwita. Yego, ntagaruka hari imfura umukurikira n'umuherezi. Ikizirarondo. Ayiwe. Ako kantu kankatire sa. Ikizirarondo. Oya, intabzo gukata. Abaregenda asure imuhira. Bakopeze, ni ikironda mfura. Aho ariko nari mu nzira. Ikironda mfura. Yariko- Wari uvuze gute? Yariko nyine kirondo, yariko ashiramo ikintu kirondo, ariko kandi yariko amenya igikurikira. Ahubwo ndi n'uwa mbere. None se uragira ngo mbimenye gute? Ahubwo nari nabitoye, unkosoye gusa gatoya, ico nje ndakimenya. Uwo kwibuka icyo wavuze? Eh? Wavuze gute? Nari navuze nimba ngo ari inzirondo. Harimo gusa ikirondo. Ikirondo. Ariko ni ikironda mfura. Urumva icyo ngicyo nakimenye. Abantu Nibukije batari ho gatoya bakizi gusa. mukimenye. Umwana wa kabiri mu Kinyamurenge ni ikironda mfura. Ikironda mfura. Kandi kahantu Reka nanje ntore. Tora ma. Nintabimenyaga njewe ndimo. Oya, ugomba kubaza ikibazo uzi. Oya, mva. Cyangwa ra mugani wa Babiri. Ya, reka dukomeze. Ni wowe ugezweho. Ubwo ngubwo iki ngiki ni nkaho ari jewe ukimenye, reka mbaze. Kwihagarara. Kimenye, reka mbabaze, reka mbabaze. Ni nyiri ikibazo wabishoboye. Ni abakopeje. Aba Wagize nka muwatiyene. Nye nagize nka mwatse nuko. Aho ngaho bazi icyawe nta Ngaho kibazo. reka mbaze icanje kiragira kiti: mumbwire amabara ane y'inka z'iwacu. Amabara ane? Eh. Aho ariko abaye nk'ababana hariho Kigondo. Iyo barenge ngo musayo, ariko musayo ntihaba. Nk'abamusengo kuva kera ndamubwira. Wumve wa mugore wayimugiye. N'ikaramu. N'ikaramu ya musayo. Aha musayo ni igitaka ca musayo. Ngaho vugaga umwe abiri, undi abiri. Jewe ndavuga kigondo, ndavuga na mweru. Mweru? Niba ugiye guhakana. Irahaba. Irahaba nyine. Oya, igira Rahira. izina, igira irindi zina. Mweru Itanga. Oya, igira irindi zina ritari mweru. Ikijuju. Ikijuju. Cyangwa si igitare. Ikinyarwanda. Igitare. Ni igitare. Igitare. Gutyo ni igitare, hakabaho n'inka y'ikirayi. Ikirayi. N'inka Ikigondo. y'ikigondo, hakabaho n'inka. Ese ayo ni amazina y'ikinka cyangwa ni amabara y'inka? Nayo Ni amabara y'inka. Kigondo. Aba ari menshi: hariho ikijuju, hakabaho ikigondo, hakabaho igitare ari wo ikirayi, mweru. Hakabaho umusengo, hakabaho Mweru Mweru na no mukara. munyamibondo. Hakabaho mukara. Na mweru. Irahaba. Na mweru irahaba. Icyo ngicyo naje ni nkaho mbabwira. Ngiye kuvuga ngo musayo ni jewe ugezweho. Bikeho. Inye kandi bike ya musayo ntazibura, kamusanga umutwe adashaka umutu rouge na musayo. Ese ibyo tubishyiraho akantu ngaho baza ma. Iyo muntu wanditse hano ngaho ni gute batsindiki? Igitambaro. Ra muri kumva kino kibazo, muri gute batsinda igitambaro kandi Igitimbizo. Umukecuru Aha. aratorose. Reka twongereho akandi: ni gute batsinda imvura? Inyosha. Ni gute batsinda inka? Ingavu. Ingomo. Ingomoke. Ingomoke. Ni gute batsinda ikanisa? Ikanisa, kanisa. Ah, ngo caca. Yego. Ikanisa. Isengero se? Ikanisa ni Kandi hari abasaza bitwa Ikanisa. basemakanisa. Hari abasaza bitwa basemakanisa, umukazana hari umuntu witwa semakanisa. Ni cacega. Twatsinda cyacu, cyacu tukagira Cyacu isengero. Cyangwa tukagira sengero. Ni Kwa wenda je naje simbi. Ayiwe, umuntu ugaza abaza ikibazo azi, no. Aratubesha, je ntabwo ndumva. Oya, ariko hari abantu bitwa basemakanisa. Ikanisa bazari Baza baritsinda gute ikanisa? N'urusengero. Ariko ntabwo Oya, ntabwo gutsinda. Wari udupfunyikiye. Nije. Yari adupfunyikiye. Nije ugezweho. Reka mbabaze ahubwo hari ni ayahe moko y'imbuto zabaga iwacu? Ane, Na ane. Kezi yarayazi. Eh, Habagaho cyangwa nka imbuho. Nkaba wenda avuge izo batateraga, izimezaga. Iwacu se hari imbuto bakazabatera? Izimezaga. Zayiteraga. Oya, Si cyane. si cyane. Habagaho imbuho, hakabaho amapera, hakabaho inkeri, hakabaho amacoco, hakabaho Aba ni abanyamibundo, tuvuze amacoco twebwe abanyendobo. Amacoco ese Twaye icyufwa amacoco aba ameze hakabaho ibyufwa. Eh, Eh? Izuba. Ni nk'ibyo. Izuba bakaza biryoha. Ese Ni iki kindi? N'amapera. N'amapera. Amapera ga nibyo binyomoro ga bya none. Ngo habaga amapera y'ikizungu n'ay'igishenzi. Ay'igishenzi yameraga gute nk'aba Ay'igishenzi. Tujya tugufi. Ay'igishenzi ni ya yandi na hano arahaba, ajya amerera ku biti, ajya bakata gutya ku biti. Naho ay'ikizungu najya aranda, uzaba amera gutya, Eh, akama agenda amerera, akama azunguruka inzu yose. ese. Haba ubwoko bungahe bw'inkeri? Inkeri hariho nyamakarakara. Zimwe ziba zihiye cyane. Ziba zihiye cyane. Zikama ziba nk'umukara. Hakabaho n'izindi z'ikizungu, zimwe basoromaga hasi. Hakabaho Tugufi. Utugufi. Tugufi. Basoroma ayo twabwo turiya nitwo twaryohaga. Aya nyamakarakara yararyohaga. Abanyamibunda ni izihe mbuto mwagiraga mutagiraga? Imbuto. Ahubwo Uzabumva nibo abandi. bagiraga nyinshi. Imbuto ni ukuvuga ngo iwacu imbuto zose zarahabaga, guhera ku macoco, ibyuka. Amacoco umusore sinzi amenye ukuntu ameze nka gute. Amacoco. Agiye Amacoco. Mukaba w'ibitukuzi. Oya, amacoco. N'ibituku disi. Amacoco hari ukuntu aratukura. Agiye kuba nk'amasonga. Azamera ahubwo. hasi. Azamera hasi, uza wamuyakura hasi. Ni ukuvuga ngo uza ukuraho nyina, ukaza wimba abana hasi nyine, ushaka ariyo macoco. Ay, bashoboye. Habe twe twagiraga aho Akavugika byabaga neza. hasi. Akavugika neza cyane. Twebwe ibintu byaba hasi ahubwo ni imishuha. Iriya ntabwo ari Imiki? imbuto. Amashu. Amashu. Imishu. Ntabwo uyazi imishuha. Bakaza bimba hasi. Tuyimba natwe Kuko hasi. Imishiba, twe twakaza tuyita Imishiba. imishiba. Ariko ni amashuha no mu busanzwe. Yego, n'iwacu arahaba. Ngaho Ngaho reka ni wowe. ni Ugezweho. kambabaza kandi akimana umuntu ibintu by'iwacu Kuko aba ari yamukumbura se. ko ndama nkumbura cyane. Ayowe. Iki kibazo kiravuga gutya: amahembe bayatsindaga gute? Si amashemeza se? Amashemeza. Amashemeza. Twari Bavuga tugatsinze amahembe, vuba. bavuga amashemeza. Bazavuga amashemeza. Hari abantu bazabigira ngo iyo ntibagitsinda ngo byavuye. Ay, ay. Ninde wabikuye? Ahubwo Ninde wabikuye? Ngaho to. Ibyo ni iby'abakera, wowe ntuzabo ntuwaba uwa kera. Oya, ye tugomba gutsinda. Jewe, None se jewe ugiye ni Kamariza. Nawe ndahwereye. Vuga imisozi itatu miremire guhera i Buvira, indondo z'i Buvira, ukageza mu Rura. Mu Minembwe. Mu Minembwe ni hagufi iriya. Mu Bibogobogo. Mu Bibogobogo. Irurenge. Irurenge. Ariko Irurenge Bibogobogo ari bahazi. niho hahekeraga ndango iwacu. Iriya habagaho Karingi. Karingi. Karingi ni umusozi. None niga. Ariko banzi Abantu bamwe wabo. ntibazotaha, bazosigara ino. Kubera Naho kutamenya- Gitavi. Gitavi. Gitavi si umusozi? Umusozi. Aho. Hakabaho n'agasopo. Na Gasopo. Gasopo, Ese Gasopo niyo ku Ndondo? Niyo mu Mibunda. Oya, niyo mu Mibunda. Mibunda. Aho. Hakabaho na Gongwa. Gongwa niyo yo ku Ndondo. Hakabaho ubuhe wundi na Poezero. Poezero ni umusozi. None ntibarukorwa bavuga ngo ni umusozi ngo Rero bafashe. bavuga ngo Poezero nkamanya. Aya, oya, Ni uwo umusozi muremure. Oya, uyu musozi Wo kwa Murima biregeranye. Ese kwa Murima ni ku Ndondo? Abanyaminembwe mwandike. Uja mu Minembwe, uja mu Bibogobogo, uja mu Minembwe. Ni umusozi. Imisozi miremire. Niwo ni muremure. Abantu batazi iwabo wacu. Mureke twikomere Reka amashyi. duce Turacyafite dukomereza tuvuye ku turacyazi misozi ibintu ntabwo by'iwacu. ninde wavuga nk'inzuzi zibibuze zibiri zinini z'iwacu? Hariho Zizwi. umushushu. Mushosho. Mushosho ku Ndondo irazwi. Iba ku Ndondo. Iba ku Eh, Ndondo. Ahubwo njyewe ntagira ku Ndondo bagwerera. Oya, yegwerera Gwerera niyo niyo muco muco hagati. hagati aho na Gwerera nyine. Na Sibyo? Gwerera. Aho niho wundi Ntawe na urundi Turambo. Turangwa n'uruzi rusanzwe. Nako Ni urusanzwe. koseramo ariko cyane izari zuzi cyane ni gwerera na mushojo. Ibubembe ariko Mushojo ni iwacu. Ibubembe ariko hari uruzi ruhaba. Mutambara. Mutambara. Niho rwabagamo injanga. Ninde ugiye Ingona. kubaza? Ngaho bazi. Iyo bavuze amata y'agakondera baba bavuze amata ameze gute? Amata y'agakondera. Ni amata. Kamariza nta gisubizo. Hey, ariko ndakizi amata y'agakondera si amata yiriwe. Yego ye, ntabwo ari amata yiriwe. Ngaho nyamara mbona asubiza. Amata y'agakondera ni amata aba ataravura, sibyo? Noneho bagakuraho ayo ni amata hejuru. yiriwe, ni amata ataratangira kuba ikivuguto. Ari hagati. Ariko si yo bazita umubanje. Oya. Umva, baza ureke nsozema. Ndakubujije. Nkopera ayo ni amata y'akavuguto agiye kuba nk'ikivuguto ariko ataravura neza, noneho bagakura harya yo hejuru, niyo baza bita Agakondera. Ukora kwibagiwe kera. Mutubwire abantu ko baratubesha hano zakomeye. Atubwire muri commentaire. Ari amata yiriwe kuko niba bazita agakondera. Oya, yitanga amata. Nanjye ngo yiriwe ari amata agiye kuba nk'ikivuguto ntanakibe. Aba ari amata mbese urabona amata yavuze adasa nk'afite ibipfundo. Noneho iyo ari agakondera ntushobora kubonamo igipfundo, aba ari amata nyine asa nkaho avuze, ariko wayasuka ntubonemo akantu k'agapfundo. Ko ndaba numva nk'inyota ni jewe ninde? Ni wewe. Ni jewe, ariko uyu muntu wateguye ibibazo azi n'ikinyamurenge mani. Yewe, niwe wa mbere. Si mwe mutari mu gusoma, barabasigiye igitabo. Nitumara turikomera amashyi. Ni gute batsinda ibigori? Ibigori. Isakwama. Ntakundi. Aya ni ibisakwama. Ntakundi. Aya ntakundi ma. Ushakaga gushiramo akaba ari igifurero, ni ibisakwama. Si mu gifurero ni gute nyine? Kari Mu gifurero ni gute? N'ibigoshi. Ibigoshi. Ibigoshi, ibigoshi. Ibigoshi. Reka ndasomera ikindi. Umbwira amoko y'inkongoro. Ngaho. Abagore batatu inkongoro ntimuzi n'amazina yazo. Ngaho. Kugante yanayogeje. Ayo nimba hari ikintu nogeje nyine ni inkongoro. Baza bayizogesha iki? Amazi cyangwa amagare? Oya, kubw'ico uzazogesha. Tubone kuvuga amoko. Twagiye cyangwa se. Ni bya byatsi by'intuzi. Bazabyita gute? Hari izina babyita. Umwogesho. Umwogesho ni agati. Oya, yo ni imyo, ahubwo yabivuze mu buke ni imyogesho. Imyogesho. Bakayogesha ni iki? Ni iki? Ni isabune cyangwa? Oya, ivu. Ni ivu. Ni iki kintu? Inkongoro yogeshe neza niyogesheje iki? Niyogesheje ivu. N'amaganga. N'amaganga. Iyo niyo. Ese amaganga bakazayogesha nyine cyangwa bakazamara bagacisha? Bagazamara bagaci. Aho baza babanza amazi bagaruka amaganga. Ariko Kubera ukuntu abantu bakundaga nyine impumuro, warabanza gukoza n'amazi, warangiza ugashyiraho amaganga, akamara yaje koza kogesha amazi. Ariko ikazubahwe kabisa. Ikazubahwe. Noneho gatuvuga amaboko amoko y'inkongoro. Ni akari kanyuzamo ikibazo kibaza atese amoko y'inkongoro nangahe, yitwa gute? Ngaho tubwire. Amarushanwa karaza ko turabakopeza. Abantu bakomeze bipange, bagende biga umuco neza. Kabisa. Inkongoro hariho iyitwa kadete, ni agakongoro gatonya, bakaza banaheramo n'abasaza bakamweramo amata. Nta musaza bakazimwera mu gikombe, umuntu wese wiyubashe bakazamubikira amata mu kadete, bakamuterekera ku gataro, apana ku meza gusa itariho ikintu, agataro n'isahani ipfundikiye n'inkongoro ipfundikiye, kandi ikagira umutemeri musha. Kugira ngo barayanywe kabisa mu kadete. Umuntu umwana wo ku kabari. Kabara muco hagati. Habaga amata. Inkongoro ya kabiri ni icyansi, iyo ni inkongoro nini. Yubashwe. Nini, bakaza bagemuramo. Bakagemuriramo abageni. Kandi yewe urebe akama ava mu rubibi yikoreye amata akagera mu wenda tuvuge iwanyu hajya ni hehe? Mu mibundo, yikora amata mu nkongoro ntameneke. Ntibakaza bayagemura se? Niki bagazayategesha se? Bagazagemura muki? Mu gishambagara. Ishambagara. No kuyatereka neza, bagapanga, bakayasiga n'ingwa inyuma. Kugira ngo ni ukwikora gusa ku ngata. Ariko yewe, ariko bagashyiramo inkongoro nyinshi, zikaba nyinshi. Ni ukuvuga ni igishambagara, bakaza bazishyiramo. Oya, ngo none zifite se. umubare, ngo ni zine. Ni zine gusa. Hari n'umuntu bagazazifata, ntabwo Bakazajya mu bagazama nkongoro zine gusa. Zine kandi zijya zibasha, ntabwo bagazafata inkongoro ngo bamazishira gusa mu gishambaga. Hari ukuntu bagazabanza Bagasasira igishambagara. Bamara bagasiga n'ingwa inyuma. Y'umweru. Niki bagaza basasiramo indani kugira ngo bashiremo inkongoro? Inkongoro. None ni ibyatsi, ndabizi. Cyangwa ni ibintu cyangwa ingata. by'ibitoki, ingata. Oya. Oya, ahubwo ye. boshiramo kabiriya by'ibitoki, amakoma, amakoma. Cyangwa ibishushu. Nyine ibintu byiza. Ngaho maraga. Kandi ibishurushuru. Ibishurushuru. Abanyendondozi iwacu tiwo. Kandi umukobwa wabaga wikoreye inkongoro amata yabaga ari umukobwa nawe uri ku isoko. Abakobwa bakuze amata. Ibikoreraga amafu. Bikoreraga amafu. Nta Umugore Oya, nawe wikorera. Nta amata yiyubashe. Umukobwa niwe wikoreraga ishakoshi, ahubwo abagore Abagore bakikorera bakabikorera amata amafu n'amata. Abakobwa bakahera. Twari tugeze ku nkongoro ya kabiri, kuko turaba tuvuga n'akamaro kazo, abantu batabizi mu byumve. Wavuze akadute, uvuga Icyansi. Icyansi. N'indi nkongoro yitwa ngo ni igicengo. Vuga akamaro k'igice, igicengo. Ni igicengo. Vuga akamaro k'igicengo. Igicengo cyo Iyo nkongoro kigufasha y'igicengo, oya, nayo Nayo nta barazigiraga. igicengo. Noneho iyo nkongoro y'igicengo niyo bagaza baregerezamo amaganga, uri kumva? Cyangwa bakaba bosigamo se nk'amata y'abana. Cyangwa bakaba bosigamo nk'amata y'abana. Bava ku masomo Aho. bakayasanga. Noneho hari n'igihe wagaze uja koza izindi nkongoro, ukaba wayitwayemwo amaganga, ukayishyiramo amaganga kugira ngo ubone uko woza Wogesha disi. izindi. We, izo zibaye zitatu. Ni izo nyine. Ni akadete, ni icyansi, n'igicengo. N'igicengo. Ubwo amoko ni atatu. Niyo tubashije kumenyaga nimba hari abandi Ngaho baza nawe ikibazo, tugere ku camwisho. Reka mbabaze ikindi: iyo bavuze ngo inka y'impete, ni inka imeze gute? Ndakizi. Inka y'impete. Inka y'impete. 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 Inka Atari y'impete. impeta. Oya, impete. Impete. Ahubwo igisubizo utanakizi. Oya. Oya, iyo kunjenga nabajije. Impete yajya iconzi. Sinka bagize bagiye kurongoranya. Uyu mugore turaba tumwirukanye. Ntabavuye mu kiganiro. Ngo niki gisa kurongora. Mayi wanje nayo indongoranye ikabika. Ngaho nimuvuge. Uyu mugore aza yifatira. Nababajije. Niwe babajije. Umuti w'abakizi. Mureke. Ibibazo byateguwe n'abazizana, urakizi. Ese wabaye gute? Tibaza basoma kandi tibaza hano. Nije wavuze ikibazo, nije wavuze ikibazo, nababajije. Iyo bavuze inka y'impete, ni inka ibyaye ubwa kabiri. Ubwa kabiri. Abaho inka y'iriza ni ibyaye ubwa mbere, inka y'impete ni inka ibyaye ubwa kabiri. Wumvise? Mungurire muri kumva ndi kubakopeza. Uzosubire ubaze. Reka mbaze cyane. Ngaho nabaze icya nyuma dusoza. Kano ko karoroshe kandi mama Nako yagasubiza. gusoza. Ese wabaye gute? Nako Ngaho mbwira. gusoza. Ngaho mbwira. Baza Ndagusubiza. batsinda gute inka? Inka. Twaba twayivuze. Inya. Aya twavuze amahembe. Amahembe ni amashemeza. Inka. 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 Kandi ntago ari ingavu, bavuga ngo ingavu mu kirere. Ayaye, turamubujije abahinzi bajya Ushobora gusinda. kwitwaza igifurero, dore ko iwabo mu maheta ari abafurero bahaba Ntabwo gusa. nico tuzi gusa. Uyu ni umunyamaheta, hari umuntu uzi mu maheta. Tibapfa kuhamenya we mubushora mu bibiri. Ndababujije, ndababujije. Ngaha Mu ndakari ngaha iwacu. tubwire, tubwire. Mu maheta ni mu bafurero bari babakikiye. Inka. Utavuga ngo ingavu. Inka n'imbagane. Zibaye inyama, inyama nizo bazatsinda mu mbagara kuko peze. Inka yose barayibaze, barayibaze. Kamari, wowe urayizi? Oya, nayivuge, nayivuge. Ukuri ndayibagiwe. Noneho ndahumiwe, uko ni gute? Oya, yayivuge wipfunyikira. Inka baza bayitsinda inka. Ni ukuri. Ntabwo ari inyosha n'imvura. Ni ingomoke. Kandi nari nkazi. Noneho ndahumiwe, uku nibagiwe gute? Muzaba mugomba kwigira ngo ibiki Abanyamuco. ngo twe ngo ntabyo tuzi, mukwiriye kubyiga. Inka bayita ingomoke. Yewe, kandi ni ukuri. Abantu bagira Nabitekereje, abasebukwe nanga bitwa kubivuga. ba winka, tukwiriye kuvuga inka ni ingomoke. Yewe, gutsinda ni byiza. Kandi biriyubashe. Biriyubashe. Ubundi Ni umugore ibintu wiyubashe byiyubashe, azatsinda. Hari ukuntu. Ukuntu ngo abantu babigize ngo ni iby'abakera Ngo niba ni gatuye turi iby'abakera. abaryari. Ngo reka reka ngo reka ngo sinobimenye ngo Gutsinda. ni iby'abakecuru. Oyaga n'umuntu Ni wese akaba ibyacu. agaragara nk'aho ari umuturage. Nkaho hari umuntu uzi ukaza utinya Oya, kuvuga mu bandi. Nibyo bisirima ahubwo. Oya, muri iki hano gihe. tuba tubwira abantu ibintu byo gutsinda ibi nyine tuvuze aha. Yewe, kandi Mwende gutsinda mwandike ni muri iby'abagore. komanteri mutubwire ko hari aho twavuze nabi, nimba hahari Ubutaha tukosore. tuzikosora. Tuzikosora. Mwandike muri komanteri aho twavuze nabi. Ubu ni ukugira ngo tugumye twibutse abantu umuco no kubabwira gutsinda. Abantu ntibagitsinda ni uko wamusanga No kumenya ibintu no kumenya ibintu abantu bakavuga ba sebukwe mu mazina. Mwabonye wa Uriya ni par accident, ariko hari ukuntu uza umuvuga nubwo utaravuga ngo ni par accident, ukamusanga gusa uridwika ijambo, kandi wenda iyo uri mu bantu bakuru bakakugwa n'isoni, bakabura aho bareba. Tugende twihesha agaciro nk'abagore b'abanyamurenge. Umugore w'umunyamurenge arangwaga no gutsinda, No gutsinda. karangwa no kumenya ibintu bya kera byose nyine, ibintu byose, pana kuvuga ngo uri umugore. Tuzotaha ntituzobera mu mahanga. Reka mbaze Ubyaye kane. Reka mbaze mama Daniel akabazo kamwe niturangiza dusoze. Turacabwira abantu impamvu gateguye bano bibazo, impamvu amaturangiza. Akakubaza. Mbaza. Hari agakwemba atakazi. Reka tubone umukobwa bazamutsinda gute? Mu rubanuro. Nomero hano. Igisusa bazagitsinda gute? Igisusa. Uratubamena bagute? Oya, navuga. Izuba bazagitsinda. Oya, reka tukirenge, turakirenze. Izuba ni iryaka. Oya, ni akayagirizo. Ni iryaka. Ni iryaka. Ni Ese iryaka. naho intuze. Ariko gato batubwiye ka kantu. Karenze ariko. Umwivure, umwivure bazawutsinda gute? Mwivure bazawutsinda. Oya, bamuceceka, bamuceceka. Urakizi. Ngaho nawe Nanjye mwandike muri siwuzi. komante ko bazatsinda umwivure. Noneho Je ntabyumva. noneho ndahumiwe. Umutwikire n'umukisi. Oya. Aya utamukopeza n'igera. Ni ukuri simuzi. Nawe ntuzi ko bazawutsinda? Mureke mbabwire. Noneho nsanze ndi umunyamurenge kubarusha mwebwe mwese. Umwivuri Agiye bazawutsinda ngo umutaka. Umutaka ni ikinyarwanda. Ayiwe, ayiwe. Reka dusoze ikiganiro abantu twaramena amavuta. Nawe natumbwire. Mana Icyo we. ni ikinyarwanda. Narizi ngo agiye kuvuga ijambo ry'ikinyamurenge ntarumva. None ngo umutaka. Umutaka w'ahahirya. Twamenye ahahirya twambutse. Uvuga je nuko narinzi ngo niko bazawutsinda. Ndakubujije. Ndahwereye. Ngaho abantu batubwira muri Turabashimiye cyane komanteri. abantu babanye natwe mukadukurikirana, tukaba dusoje ikiganiro. Imana ibahe umugisha. Ni ukuri impamvu tuba dukoze ibi ngibi ni ukugira ngo hagire utuntu tugenda tumenya, buri muntu wese nyine akagira ako akuramo. Rero turabashimiye kuba mwadukurikiranye. Imana ibahe umugisha. Yego, naho ubutaha. Ibi bintu ni ingenzi cyane. Hari igitabo gihari kibyanditsemo, ushobora no kubishaka no kuri Cayi Muhira, habe no kuri interineti. Abanyamurenge bagiye bandika ibintu byinshi, mwabisanga aho mwabihaye agaciro, ariko ukamenya ko ari ingenzi. Tuwubura ahantu kuri ibintu by'akamaro, duheze ibintu bifite ubwenge umwanya, naho ibindi byose bizashira ngo hazasigara. Kandi ntusoze ikiganiro udakoze subscribe. Abantu bagenda bakora subscribe. Ureke namamaze. Yamamaza. Mfite channel nshasha yitwa B&F TV1. Usacinge gutyo urahita uyibona, iriho logo ya Blessing Family, hakabamo akadarapo ka Congo. Wamukandaho gutya uba udushigikiye cyane. Ngaho mugende mukore subscribe kuri aya macana atatu: Indondo TV 1, Imuhira na B na B&F TV1 niyo y'abasirimu. Nayo waje njyewe ibyo byongera. Mwagize neza kudukurikirana. Sawa sawa.